Oh, no, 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 yes, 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 umurugiye kujya America umva kuntu uri igicucu ariko wakamufatiranyije akagutera ninda. Start awareness support action harano mwigiza kubyumva niko bwa mbere bwa mbere harano mwabyumva eh ubu ni uburyo rero SGBV ufite mu kuzabika kuzakangurira abantu kugwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina mu myaka ine. None se wa muhungu wawe amakuruye arahora ameze neza yaraya ariko asigaye afite akazi keza na akazi agira rwose akazi afite njya kubwira n'ukuri mwana wanjye nakubije. None se nimugoroba ko yishyuriye wa mukobwa ucuruza muri yanzu yanjye ucuruza amata amafaranga menshi kandi ukaba uri kumbwira ko nta kazi afite byashoboka bite ayo amafaranga yaba yakuye nshakongera kubera umutwaro. I'm going to go to Patrick. Harutunina ari bunzanije dutumanye na sinzira senzeza Patrick tumusinziriza ndakubaza wankoze ibiki ndebije ndebimye ndangi hano wayishize wankoze ibiki